Iyi moto rero bisaba kuyitwarira mu hari igira vitesse ntuzi ugenderamo. Hari rimwe, kabiri na gatatu. Rimwe niyo nziza uri gutangira nk'urugendo gake gake, ntuzigere urenza muri kabiri. Gatatu niyo yihuta cyane. Uko ugenda wongeza niko umuvuduko wiyongera. Feri ngizi ku kirenge no ku kaboko. Aka ngaka ko ni ibinyoteri. Ikinyoteri cy'ibumoso dore ngiki, icy'iburyo uzana hano. Iyo wacanye itara, dore itara baricanira. Iyo waricanye ahangaha, dore riba riri rigufi, rirerire. Aha iri ngiri ni ihoni. Ihoni ahangaha ni ugushyira muri parking. Igihe cyose uhagaze kuri ino moto ushyira muri parking kugira ngo utaza kwibeshya ugakora ku muriro ukabura igihe cyangwa se iki, sibyo? Hano muri screen ikwereka umuriro ufitemo, dore nguyu. Aka ni batiri, umuriro, sibyo? Iyo umuriro ugiye gushyiramo ugeze kuri 19, hano haka akantu k'umuhondo kakubwira ngo ujya gucaginga, ujya gucaginga. Ahangaha baba bari kukwereka umuvuduko uri kugenderamo, nimba ari kilometero 20 ku isaha bigenda byiyandikamo. Ahangaha ni vitesse irimo irimo ugiye kugenderamo, niba ari rimwe cyangwa se kabiri, sibyo? Ahangaha baba bakwereka kuva ucanye moto, ahangaha baba bakwereka kuva ucanye moto ibirometero urimo uragenda, nimba ari 19 wagenze, nimba ari bingahe, ibintu nk'ibyo. Gucana, kuzimya, gucana, ndumva ari ibyo. Ahangaha ubikamo utuntu twawe iyo ubishaka. Mo hano niho harimo batiri. Ndaza kukwereka ukuntu bacaginga n'ukuntu bayikuramo. Si ubu hari ikindi dusigaje? Okay.